Umut Hayra TV. Umutayra TV. Umutayra TV. Umubyeyi
arakoze cyane nagira ngo unkundire nje gushimira ababyeyi kandi bishimye maze rero mubyeyi nagiye ngira ndi urwa yatendiye kugugariza ni imbwa zagize urukundo bana ndimo bari ndinga muri iyo nka yiremewe narugira inyono yarayikore yogera mu rugamba rutari megeranyerega ni bagiye byo mwiza ni juri kinyamagana urugo rusese ngo urugo rw'umuhimbo ndamo no guhura umutayira TV Umutayira TV aha rero ugari mu biro wacu amazi atenga kwa Yesu Kristo ningana yaje umpaye TV kimwe mu gihe akabana kababa neza abana bari hano bari ni bake kandi n'abantu bakuru bayi bara naje kugira ngo tumushimire umubyeyi arishimire abana n'abagira ngo mwabonye abageni beza hano kingi banze tugwe bari bamwe nimize mu ruhumira ngamirwa rarubanda muhango rwa kigali bibwirwa no kwandika mu kombe ya ruganze nabashaka gushenguruka bara mu biraho no basezeraga aho umubyeyi bira ngo amasaha ari guhuza imyambi urakoze mu byeyi ndashimye kandi maze nkundire negere wacu nishongwe ariko se wampundi ukakire no nkuyo maze mukamirwa mashya ariko ntago mwazishimye amashyamashya urakoze babyeyi rudahindagara dindi inshuro nigize ingabe nisumbura ingabo ndi ingangare ndutikanga abafite umuvirumarometo wasimirira uzisumye inkubito n'abatagabira n'ibitanda amasoko n'usubisangaza utageruka rupfakazamahangana urw'amarahamahanga yiganya mu kubanza rw'amatete ngo yamakora igitanga mubyeyi nkundira nkurere kuri iyi nkoni nisubirire mu rugori zihita zarwanwa ni mu misango rero ya Kinyarwanda ni ukuvuga gusaba no gukwa aho MC Leo akaba n'umutahira w'umuhanga ashobora kubikora byombi kandi ibi ngibi bishoborwa n'abake ariko MC Leo abikora byose hari usanga umutahira atari MC cyangwa ugasanga MC atari umutahira Umutahira TV Kumuyira warutonde kunyeriya ruhi
Umutahira TV.